gake turukiri kigari dori wacu barashaje nta faranga bagira uratega utobisi byo gushiriza umutsi rugo na faranga bwose byumunyifunga roho Karisima nara ishoye agaika tuyirohemo Nubwo na faranga bwose turaza gute ku mutwe Nirumara kugerayo nkore mufuka wiruke Maze mwiruke inyuma kuzinduru ya bine mukomere cyane n'umukunzi wanyu makonda baramukije nkuko bisanzwe ndagarutse kandi kuri aya masaha yo mu gitondo saa 9:08 zano mu yose ntegasi saa 9 mu gatondo ubwo rero murumva ko nta kuryama ariko kandi ni kubera mfite urutonde rwinshi cyane rw'ibintu ntagizwa gukora uyu munsi rero bashyiriye aka karirimba abo batito barawutetse bashyize mu gipimo basangamo 40 bashashana kwa muganga bashaka ibitanda batera n'udushinge kubera ko bari bawutetse neza ndagarutse rero ariko kandi uyu munsi mfite umutwe w'amajambo uvuga ngo niba Bamporiki yarateye kudeta ecole secondaire yarangiro agakora kashe directeur buvumuhana afite kashe na Bamporiki yagendana mufukiye igihano yagahanishijwe ni ikiye ko bariya bana batandatu bo bahanywe bazira konona umutungo wabo n'uwo babyeyi babo uwashimuse ministeri y'uburezi akabika kashe mu mufuka na directeur nawe afite indi ya ministeri y'uburezi we yahanishwe iki mbere yuko ngera aho ngo kuri iyo ngingo rero ndagira ngo mbanze mvuge ku bantu bambwiye ngo Makongo rwose wakoze ishyano ngo wavuze ku muntu ngo wo muri diaspora y'u Burundi ngo Claver wavuze ni umurundi biraboneka ko rwose ngo rwose wisubireho Makongo narabwiye ngo muri rugamba najemo ntaje gukina ntabwo naje gukina nta naje gushimisha nta aha ngaha naje ku kazi ahaje ndi ku kazi mako ndi ku kazi kandi ngira ngo nuwampemba sinzi umushahara twakumvikana ndi ku kazi kandeba ati rero Claver ni umure diaspora y'abarundi ati uziko rwose nari yazina ubuntu abahebera bararikoresha na hano muri Amerika bahera bariyo abajya bavuze ibingoma bariho abo bose turaziranye n'abagenzi n'abantu twamane byo rero ntibatera ingorane nibiwacire n'ishati kubera ko dufite ingero nyinshi cyane mbega mbabaze mwebwe b'abarundi redi tabari bahe redi tabara ntabwo ifashwa na Kigali ariko murantunga sinje kwagiriza Claver je mfite amakuru sinje kumwagiriza uyu munsi mfite ubutumwa bwinshi sinje kwagiza Claver rero kuvuga ko umuntu ari umurundi byo ngira ngo namako biragoye gutahura ko ari umurundi cyangwa umunyarwanda byo biravana naho wakuriye bana naho wabaye biravana n'inyifato n'ingendo yawe kandi kindi ku murundi so kuvuga ikirundi nagiye kure rero nuko niba ari kuvuga ko umuntu ari umurundi gusa ibyo ntacyo bitwaye kuvuga ko umuntu ari umurundi nta n'insiguru utanze ahubwo ari ikintu mutegeza kwiyumvira mu makuru yose natanze havuyemo identite gusa
baragize bati ibya uba ntubimushiremo. Okay, aho ndabyumva. Niba koko watanze amakuru avuga ati byo bya uba rekada, hari n'ibindi mutamenye. Claver niwe arondeza arondera impapuro, ugomba impapuro zingizi za maperimi biki n'ibiki rwanyura kwa Claver. Ikindi navuze ko ariwe yakira abanyeshuri bavuye Kigali bagenda kwiga mu byo bikumo mwayo mashuri makuru ahunga kubereke ari watwara abo banyeshuri. Iryo soko yaribonye gute ko ari umurundi? Kuba afise akabari byo nibisanzwe, abantu bose bafite utubari byo izo singorana. Kandi babwire giye makobandondera ntibantu makumunyarwanda barondera umurundi, kandi abarundi baragerageje nga. Ibyo rero ndagira ngo mbyimuke ko hataza kugira umuntu aza kwitwaza ngo Claver n'umurundi. Oya, ahubwo Claver nambaye ndayirondera. Ahantu hariho abashinzwe diaspora y'u Burundi turavugana nabo ntegezwa kubanyuraho. Aja, oya, izo manziguro mwatanze reka ndabibira akabanga kora ko mudakunda no gukurikira. Hano umunsi Neva yavuze ko ati jewe narigize kuba umunyekongo kandi ngendera kuri passport y'umukongo. Si president w'u Burundi yarigeze gusafira safiriye kuri passport y'u Burundi ya Kongo na ko murantunga aho yeye ba umukongo mana narabajije ngo redi tabara ninde ayihetse mu mugongo. Aha rero ndagira ngo muvane intuze nya ibishishwa ku maso mukanure murebe tuko vitani lazima tushike doria. Ikindi kandi ngarutse inyuma uyu karalise karasira aherutse gukorana indirimbo ubuntu n'abavuzi b'ingoma b'abarundi bwo muri diaspora nga yaciye abu murundi. Je rero sindiko ndamwagiriza uwo mugabo arantunga akaba ari umurundi rero mu byukuri tugomba insiguro ziwe atpana abantu bari ko baraza kuya ngo yo ngura ko zibarangura ko zibaranguvuza umurundi waramubyaye wora munsi mbega barya abana bo mu 72 bajya bakoze ibara ntibahungiye mu bunuri 59 uyu munsi bamwe ntibicaye Bujumbura bamwe ntibari mu nzego z'u Burundi nabandi ntibari nga. Ibyo rero ntibifashe. Hariho uwundi nawe nigeze kuvugana nawe yari yatanguye kuza aratyoza abanyarwanda aho muri Zambia. Ndamuhamagaye naramwihamagariye ngo jewe ngurabona ngo jewe ngo ije namba ngo ni umugore wanje ngo kandi je by'abanyarwanda sindabigenderamo ngo nukuru urantunga murantunga mbere yawe ishavu rya duze nshani mu kiri Burundi nyene je kumbara ko uri mu Burundi kumbure uvuze kuri uwo mu gisagara Bujumbura ndavyumva ariko naho ntibyo guhira kuza urambwira ibyibonye byose kama uwo mu Buyogoma kama uwo mu ndimiro kama uwo mu Kumoso kama uwahe kama uri umubo abarundi ndabatahura ndabazi kandi je nababare ko sivyo nigira je ndafise imiryango i Burundi yamuka i Burundi atari byo abantu baza barigira gusa ngo na barundi. Ikindi kandi ngarutse inyuma je nababwiye ko amakuru jenda yaronka kandi amakuru mfise abayama uwihenze rero ukakumbure urafitanye ingorane na Claver aho Cape Town kugira ngo kumbure umutyoze ama umuteshi mutwe ari amakuru uri kurementanya ahungaho je sindazamo nchambona kona uri kuranyinjira kwangu ni nyonono rikazi aho rero niho mu nyuma ndonse siguruze nyazo nchamvuga ati wa mukora bara yari uyu dori namba yiwe niyi yitwa uyu ibyo ntugira ingorane jewe inyishu nzoyironka kandi ibyabona dutegerezwa kubikusanya za murantunga rero nari nasimbi hakuje Burundi reka ngaruke iwanyu mu Rwanda ari iwacu reka ibyo tubyimukeho mfite andi makuru kandi amakuru yo kwitondera amakuru yo kwitondera pana ibyo abantu bavuga rekanze
reka nze mbere ubutumwa buri ko burisukiranya reka nze mfite basha mbega bya message igiye he ntegire oya ndayironka nimugira ubwoba ndayironka hariho ubundi butumwa ejo naronse muraho neza nange nifuje kuguha amakuru yuwo bavuga ino ukorana na Kigali cyane yitwa Munana ahantu muri Germany yakuriye ino ubona atabishoboye ameze nk'ikirara aho ndi ni muri Germany leta ya NRW cyangwa NRV ntabwo mu Budage mpazi sinzi ko babisoma hafi y'Ububiligi ni Ubuholande okay sawa ubwo rero ubwo nabwo n'ubundi butumwa uyu Munana muramwumva uyu nawe ni Munana ariko si bwo butumwa gusa mfite ubundi butumwa abarundi ntibanyikome izo ntangorane zihari komite y'abarundi ndayifite ndayizi neza ibyo ntangorane zihari kandi ari cye bamwambitse genzi neza ko ntegerezwa gye nababwiye kuvuga sorry ko ni ijambo rimva mu kanwa ahubwo aya makuru nyagendera kugira ngo menye mbega uwanyandikiye ni intore yigize ko akunda amako kugira ngo iyo none ibyashara bya Claver ibyo ni ibintu utegezwa kwibaza ntabwo umuntu azanga guhoreza amakuru yakorera ikazi uturutse ku byo yaguhaye n'ubivaho rumaze gukusanya amakuru menye ngo wa wundi yaruyu okay ndi mu kazi rero ndi mu kazi kandi gukosa nkosa buri munsi nibyo byo kandi niteguye ko nta ngorane ziri kuvuga umuntu ko yaba yakoze ibara ibyo ngibyo ni bisanzwe ahubwo banze umenye ngo uwari kumuvuga ninde reka nze ndebe hari ubutumwa kweri bunshitse byambabaza kuko n'ubutumwa reka nze mburondere ubu butumwa kweri mbunshitse byambabaza munyihanganire gato umwanya nkiri kubushakisha kandi nari maze kuwubika mu wundi mwanya okay ndaburonse muraho bwana mako mbasuhuje mu cyubahiro cyanyu kandi ndamutsa n'abanyarwanda bose muri rusange maze kubona ibiganiro byanyu byanoze ku mutima kuko ibyo muvuga rwose mbona mutabivugisha umunwa ahubwo biba biri ku mutima big up my bro ibyo ngibyo ndababwiza ukuri wa mugabo we nanjye niba uri umugabo n'umugore rwose nanjye ndakuramukije kandi urabona ko n'inkofero nayikuye nkubise mbangura rwose muri abo bicanyi nagira ngo mbabwire umwe kugira ngo bitaba impuha namwe muzabanze mwikorere ubushakashatsi bwanyu ubwo nyuma niho muzafata icyemezo cyo gutangaza uwo ngiye kubabwira oya aka kanya kandi natangaje byashize muri make rero nta wundi ni uwitwa Rusaro Claudette akaba aba ahantu hitwa Calgary ho muri Canada ariko nyine atanga benshi kuko yigerera ibukuru barinda muri aho haruguru mwitonde Calgary mwitonde ho muri Canada ariko nyine atanga benshi kuko yigerera ibukuru murebe kuri Facebook amafoto ye arivugira mwamwumvise ho bita Rusaro Claudette amafoto ye ngo arivugira ubwo mukoreshe namwe ubushishozi bwanyu narebyeho nta nama y'umushyikirano nimwe asiba nta Rwanda Day nimwe asiba kuko arihirwa amatike kandi bakaba banamukoresha mu kureshya abagabo nyine akabamburira ubusa ubundi akagera ku cyo yatumwe ubwo ibindi bikarangirizwa hano I Kigali umaye amakuru ari I Kigali ubusanzwe ari muri Canada yiyita umukongomani kazi amazina ari mu byangombwa bya Canada ni Rutaba Claudette mwabyumvise aba nibo dutegerezwa kuza turashengeza imbere y'intahe imbere y'ubutungane mpaka bagakubitwa intahe mu gahanga
uyu yitwa Rusaro Claudette ariko akaba mu byangombwa bye yitwa Rutaba Claudette akaba ari umunyamurenge ariko ubundi amazina ye bwite yitwa Rusaro Claudette urumva ko afite ya nationalité yiki y'ubukongomana mwabyumvise akaba avuka inyamata mu Bugesera mwabyumvise ugiye kumurombeza hari ya muri Canada usanga ari ari umukongomana w'umunyamurenge nyamara avuka mu Bugesera aho muri Kongo yitirira ntazi migoma ubwo namwe ibindi muzabyimenyera bijyanye n'ubushishozi bwanyu yaje muri Canada ava muri Ethiopia ushaka abantu baba barabaye muri Ethiopia nko mu myaka icumi ishize baramuzi cyane baguha amakuru ye neza arambuye kandi muri urwo rugendo arufatanije n'uwitwa Defro ntazi amazina ye bwite uba muri USA nawe babanaga iyo za Ethiopia laira kuyu de niba ari Defro niba ari nde ndashobora kuba munuganuga nawe babanaga iyo za Ethiopia murakoze mukomeze mugire ubuzima bwiza n'ubushishozi mu biganiro byanyu abandi ngo nimpagarike oya Oya ntabwo nzasubira inyuma kandi Yesu agiye kugaruka. Sinzasubira inyuma muri urugamba simbahende. Sinzasubira inyuma. Hanyuma rero nkubita mbangura nk'uyu muvandimwe reka mbanze nsome kuri iki cyayi kugira ngo mu mihogo amere neza. Okay. Niko nagabwiye rero. Hari abana batandatu merutse kubona baba korera iyicarubuzo ivangura ubugome n'ubutindi bitabaho mu Rwanda kubera ko bashwanywe amakayi yabo ariko biriya n'ubutumwa buriya n'ubutumwa buhambaye n'ubutumwa buhambaye babatanze ndagira ngo mbabwize ukuri ko niba numise itegeko nshinga ryaravuguruwe muri 2003 ariko mbere yaho gato umwaka nibwo umugabo witwa Bamboriki Edward yashimuse direction ya buvumu hana inosa wari Directeur wa ikore segonde dorangiro niyo nigaga na bamurica yiga turi kujya gukorikiza mu cyatoro komere bamurica rare baravuga ati giye imbere ya kirya kizamini ndabizi neza ko ntazahanyura reka mbanze nkore uburyo bushoboka bamurici akoresha kashe yiwe ashimuta ya ministeri y'uburezi yarayishimuse akoriye bamurici biro byo byagendaga mu mufuka ndabibuka abana benshi cyane yagendaga aterera makashe bakamuha amafaranga akababwira ati mugende mubwire wanyu ko mutazi mukari mwabonye umuntu uzabaha ubushobozi bwo kwimuka mukava mu wa gatatu mukajya mu wa kane akabatereraho kashe bakagenda bakereka ababyeyi ati burya twimutse Bamporiki yarabishoboye ariko ijyana riragwira Bamporiki rero ubu yagororewe kuba ministre Bamporiki washimuse kashe ministeri y'uburezi agahirika buvumwana inosa yamukoreye kudeta ibyo mbabwira ni ukuri n'amakuru nahagazeho ni ikigo nabagamo ni ikigo nari mfitemo imirimo ni ikigo nirirwagamo Bamporiki arashinza koze kudeta buvumuhana akahirirwa agenda na kaje yariya muntuze ngo hari abana ngo yirukanye kandi Bamporiki yabimuye muzajye mundeka nseke ntembagare harya ngo hari ibyaha bisaza n'ibidasaza iki cyaha cya Bamporiki cyo buriya mu byaha bisaza kirimo guhindura ibirango by'igihugu ahangu umucukuzi rero ntabwo ari umucukuzi n'umutekinisiye uriya ni umupuciste ntabwo ari uriya Bamporiki ari ibintu abantu bajya ari byo mubona akora mukagira ngo no Bamporiki afite imibare none mwibaze namwe Bamporiki yafunzwe yigeze avuga ko yafunzwe iminsi itatu ngo baramurekura niba umuntu ashobora gukora ikintu nk'iki agafungwa iminsi itatu bakamurekura uwaciye ikayiye ko simbyiyumvisha uku nafata urupapuro rwanjye sijye warwiyandikiye murantunga ko ambasakurije urupapuro rwanjye rufashe isaruca ntarukwanje birwanditseho cyane cyahagiranwa n'amategeko
none uwashimuse kashe y'ikigo we yagororewe kuba ministre iyo nenge ntabwo ibaho iwacu hari amategeko rero areba bamwe utari muri FPR utabyina udahamiriza ayo mategeko arakureba urimo ibyo wakora byose ntabwo bikureba ntabwo utarimo urimo ibyo wakora byose rekada ibyo nta ni ibintu bito cyane mwibaze namwe ndagira ngo mbwire bababyeyi bazamura iki kirego bababyeyi bana babo bafunzwe buriya ntiyafunzwe abana afunzwe ababyeyi bazamure iki kirego kuko ntibyumvikana na busa umuntu ufite inenge nka ziriya cyangwa se bamuri icyo agende abafunguze acura indi kashe acura urubanza nawe avuge ko abo bana bafunguwe na n'ubutabera cyangwa se urukiko rwabafatiye imyanzuro ko rubafunguye iyo kashe yongera yicure akora undi mwanzuro abafunguza kuko ibyo arabishoboye ibyo reka mbiveho reka njye ku bintu hari umuhungu merutse kubona rwose Karinijabo njye ninyuze kubabwira mu kiganiro cya Karinijabo ubwo yari yahuye na Abdurashid na Rucagu Karinijabo yari ifitiye ubwoba Karinijabo gute bagufungira YouTube channel warangiza ukavuga ko ngo ni Google yasanze mbere yuko ujya gufungura ya Google iryo zina ntabwo bari kuryemera ngo barishyireho ikintu cya mbere cyo urabeshya Karinijabo ufite wifitiye ubwoba komeza wigira ubwoba bwawe wifitiye n'imisaya migufi si nk'iyamako bahondagura bakamugira intere ariko ikintu cya mbere wakoze urabeshya Primo TV ujya gufungura YouTube channel yawe kuri email yawe niba ufunguye email wishakiyeho bwawe hari ibyo bakwati iyi email yarafashwe ahubwo koresha iyi Google ikakugira inama none bagiye aho baragufungiye cyangwa mu byo muziranyeho kugira ngo berekane ko nizo bafunze rwose atari bo gusa ariko harimo umukino narabibabwiye nurangiza uvuge ngo Primo Media TV. No. Hariya ni ukwerekana ni ugusobanura impamvu zindi zafunzwe ariko icyo cyo ni ikinyoma. Karinijabo rwose nawe ikibugu kiniramo urakizi ntabwo nakurenganya ariko ibintu wavuze ntabwo biraza mu bwonko bwanjye. Mfungure YouTube channel. Google ikomeze kuyikurikirana umwaka ushire Google itaramenya ko ngauza uploading a video. Wibeshye ukoreshe content z'abantu nuko bivuga urebe ko iyo video itambuka barakubwira ati nubwo itambutse ariko nta mapibilisite nta biki cyangwa se yigire yitirinda izina ariko twebwe nka Google ntabwo tuyamamaza ntabwo tugira gute uzabikore cyangwa ubeshye uvangemo akantu ushyiremo copyright turebe icyo ngicyo nkaba nkimutse ukare nijabo njye nari muri comment nanditse nti baramwibeshye bari kumwandika kare n'ubwoba kuko ijabo ntaryo afise ibyo nabyo mbiveho hari umugabo rero umugabo mwabonye Sadate muri ya Sadate ntabwo mutindaho cyane ubundi FPR kugira ngo ikwemere yemere kuzajya nawe mu rugamba nuko ubanza kuba ikigoryi ukavuga ibintu bya bindi bitavugwa ugafata ubwonko bwawe ukabukandagira bagashyiramo ubw'ingurube akaba ari gukoresha uriya Sadate ibyo akora nimugire ngo ntabizi arabizi ari ku murimo Sadate ari ku murimo nibyo yategetswe kuvuga ariko kubera yanda mbi no kugira ngo ibyaha bye yagiye akora muri kahise babimukingire nuko agomba gukora ubugoryi nka buriya redeshe ni Claire koko ari niba tugiye kushaka amadeshe ngo tuyatwike cyangwa tuyajugunye Sadate yari deshimuruta muzi ibyo yakoze muri sport mwumvise amafaranga yibye niba mu iyo mishinga n'iby'inka byagira inka n'ibiki narangiza kubera bwa bugoryi bwa FPR abantu imyanzuro y'urukiko ishyizwe mu bikorwa tirekada ati ntibishoboka ntabwo bishoboka
ngukuriya rero ukuntu abahutu bazajya bagenda bapfa bakabashyiraho ibyaha byose byakozwe bakagenda babiteruye inzira yose bikazarangira igihembo ari ukubakanira ubakwiye cyangwa akabiciza kuri za ntebe za zindi zinyonga ni kuri yabigenda hanyuma rero hari ubundi butumwa nabonye rega tugomba guhaguruka tukivugira ubutumwa nabonye buvuga ko umuntu wari wagize wari wakoze iriya deal ya uriya ministre washyirishije president Nigeria mu makosa yumvikanye na Janet Nyiramongi n'umukobwa we Ange ngo bashimute bari yabagabo ko uwo muntu ashobora kuba yirukanywe ariko mwibaze impamvu ko dora tubango kagama bahehe gute Janet Nyiramongi n'umukobwa we aribo bajya gukinira ya deal mwibaze amafaranga batanze nubaze amafaranga batanze kuba kuzindi nzego za UN kugira ngo kiye kintu gikorwe nta muntu uzaza kudukorera ibintu byacu narabwe ngo mujye muvuga UN muyivuge kuko kiriya kintu bakoze nacyo kigomba gukora kuri ONI abahagarariza nzego kuki muri iyi dosiye batashyizemo Kagame aho muhibaze ibisubizo muzabima muri chat ikigo gy'intasadate kigahubuka kikaza ngo ashaka kuba depute ariko kuba depute kuko sinzi twaremwe gute kuki umuntu yumva ya myanya yo hejuru udafitiye n'ubushobozi udashobora gusobanura ibibazo by'abaturage ukifuza umwanya banyite depute nta ushaka ko bamwita umumekanisi ngo akore izo modoka z'abadepute bapfuye nta ushaka ko yaba umwenjeniyeri ngo yubake ibiraro bikomeye cyane nta ubyifuza nta wifuza ko yaba umushakashatsi mu by'ubuhinzi oya ntawifuza ntawe ndumva aharanira ko ashobora kuba ashobora gukemura ikibazo cy'imirire mibi nka Josiane ibyo ntabyo bashaka ntawifuza ko ashobora kuzamura ubworozi mu giturage hariya akamenya bijyanye n'amatungo igihugu gitera imbere ya mbe depite ariko uma ko depite ntabwo yamuba ariko atari w'inkotanyi kirazira kizirizwa n'Imana izabindinde kugira ngo ube depite ubwo ntobwo babuvanemo ubukandagira gushyiremo ubw'ingurube cyangwa gushyiremo isyogororo by'ingurube nabo ngiye kubatindira rero mfite byinshi cyane byo gukora uyu munsi ndabinginze rero ngo tubane ibyo nababwiye kuri Claveri arantunga koko niba bari kumwambika iceyi ampamagare nimero zanjye zihoraho kindi diaspora y'u Burundi irahari nayo iri kunyumva ikindi nababwiye ko ubusiguro bari gutanga ntibwumvikana nongera mbivuga nshaka amafoto y'abo bantu hanyuma uwo Claudette we Rusaro we murebe kuri Facebook uwo niwe uzabamara uri hano muri Karigari Canada hano haruguru ubwo ibyo ngibyo mwabyumvise mwamwumvise munana nawe uri muri Germany abo ngabo bose munshakira amafoto dukora umuti munshakira amafoto murakoze rero kamba sigane naka karirimbo kuyo uyu muvandimwe uvuga ngo abagabo b'imitwe ubu isi turimo ntabwo ikiri ya yindi ya kera ubu bintu byarahindutse mucane ku maso kandi mukore ibyo babarangazamo mu byihorere muri kumwe n'umukunzi wanyu mako tuzongera ntimugire ikibazo nta rwango nta n'ubwikekwe kandi nshimishwa n'uko umuntu ashobora kunkosora kandi ngo mako aha wibeshye kandi nanjye niteguye kuba ngo mumbabarire maze gucya mwene gangwa arashize Maze kurya ufati tuvangemo
amafaranga yumiwe amafaranga baragwije bakoresheje ivatire dore babwiye na shoferi ko vuba imodoka ari yabo bashotse muri magendo bitanu bitanu bya ruswa Barwanye birakitse na Froderi ni hatari Isoko ryose rirahumye barabulize n'ubushwange Kwa mushoferi avuye ati mwabagaho mwe mundi he